kizabe hamwe namwe ababera umujyanama abaragire nk'intama abarinde mu mahoro ye hamwe namwe hamwe namwe kugeza ku mperuka isi hamwe namwe hamwe namwe umukiza be hamwe namwe mu rugamba be hamwe namwe ab'ingabo yanjye ikinze abarinde mu maso ibyo njye numvise n'ubwo birangira nyine wumva nta kintu ari bw'umugabo nk'icyo ari kuba ibyo ari kumurega ubwo ndababwira rero mwa babyeyi mwe bwari bukeye mu rukerera muri ababyeyi mama w'umukobwa na mama w'umuhungu namwe mugiye kwinjira mu rugo rw'abana mugerageze mwumva ubwo umugore amaze kubona ko afite ikosa yakoshereje umugabo kugenda rimwe kabiri gatatu ari ariyo ngiyo batabyumvikanye mugerageze mwunge abana murebe ko byakunda ibyabereye mu rubanza ntago aribyo nje kubabwira ahangaha byaravuzwe ariko uyu kamarade aza gufungurwa mu gufungurwa rero niho yaje gusanga umugore we yitabwaho yasanze kuva yaragiye umugore nta rungu yigeze agira nta kibazo yagize habe namba arasuhuza uti muraho nawe baramusuhuza uti muraho timuriho kamarade bamwakira nk'umugabo ariko hirya ho gato hari undi muntu wari warasigaye hehe ku rugo ariko ngo si umwe buretse gato ni umwe nuko amarogi yabaga atandukanye ku tiktok abaye tiktok kuko ngo umugore wa kamarade yaje kwadukana akageso ka tiktok ni ingeso akajyaho ayo makurega ndayafite yajyaga yo kamarade akagenda akaryama mu buriri wenyine akicura saa kumi n'imwe zikamugereraho umugore akaba aribwo yinjira mu cyumba akaryama yarangiza saa tanu akiborosa yamara kwiborosa akabwira umukozi ngo tegurira umugabo nyina w'umukobwa aba arahageze nyina w'umuhungu niwe wahageze mbere nyina w'umukobwa ahagera nyuma n'ubuyobozi buhari ako mudugudu ajya kuduhugura baricaye aho bashashe inzobe abanyarwanda barambwiye ngo n'umuyobozi w'akagari yaravuze ngo wa muhungu sinzi ibyo wiziritse uyu muntu umeze gutya uwo mugore ngo yagusuzuguriye ikiri mama we ikiri nyirabukwe ikiri abayobozi ngo yabarebeye ku rutugu n'abadaso arabasuzugura urabona rero n'igishongore afite ukuntu ubwo turabisoma vuga twumve kuko iyi ni inkuru ngiye kubazanira kuko natangiye kuyishimashimaho ngo jisite wivera kamarade kuko nawe tuzi uburara bwe nk'ubu hari ahantu nzi Masaka aza kurara yego ku kimama cyashenye kigikiri rero oya iyo mvugo ntabwo nyemera jisite bigaragara jisite ntabwo mvugo nyemera ikimama vuga oya uretse gatoya Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe yes reka mbasuhuze cyane mwese mbifurize ibihe byiza aho muri mudukurikiye abari mu rwanda aha abari mu rwanda rw'iyo tubifurize amahoro yesu atanga niyo tubasabye kandi nimugire amahoro jambo ry'imana riratubwira ngo mukomange muzakingurirwa musabe kandi muzahabwa icyo mushaka cyose mugisabe mwizeye izina rya yesu muri we muzagihabwa kandi ikiruta byose ngo mugire amahoro ya kristo muyifurizanye kandi ni ukuri muyatange ngarutse kuri runo ruhande ntago nkiri njyenyine
ndi kumwe na Revera Pasteri Juste Miss yaribaye nkingahe rwose ntamubona ubunongiye kubona ravuga ati ariko hari cyo tugomba kubwira itorero turi mu bihe bigoye cyane turi mu bihe satani ariko rwanya itorero ry'Imana ari gusenya umuryango n'ukuri noneho mu yimizi byo biragabije usibye uyu mwuka wa divorce uri gututumba kuri Camarade na Beni indi divorce ari tubonye mu minsi yavuba niyihera kunumva ari nyinshi numvise maze hari amadivorce menshi ahari amadivorce menshi hari na wa muryango wanje rwose w'inshuti zanjye z'akadasohoka nawe divorce sha inkuru mwigiye kumva mu minsi iri imbere yo abantu baraza kwikubita hasi sha baraza kugagara pe iriya nkuru nubwo bare kuyihishira oya nawe ari kwi ariko amaherezo yego amaherezo y'umustari byanze angira bigiye hanze ibintu byanyuze kuri YouTube ya mupira urenge ni urengurirwa ni urengurirwa si nkababeshye niyo mpamvu mujya mubona imiryango imwe igivuga ati cyaba cyose ntabwo nshobora kuza sinshaka ko n'expose ubuzima bwanjye privé bw'umuryango wanjye kuri YouTube cyane pe akaba yashyiraho n'abarinzi aba YouTube bagasakuza aba YouTube rero baba bameze nk'amazi cyane numva ngo ahantu hari umwenge barahanyura bashakisha aho banyura hose so rero ni inkuru nyinshi cyane gusa tubwire abantu badukurikiye gusengera umuryango kuko Imana ikorera mu muryango niho Imana ikorera burerega ni itorero no muryango n'umuryango ni itorero no muryango abantu bose babimenye ukuri nyako TV suza abantu rwose ndabona uba witeretse umeze neza abantu mwese ndabakunda cyane abantu b'impanuro cyane n'ukuri kuko yo ndi ku mpanuro gutya nkakoreye ikiganiro yana mita mbona ibintu by'amasabu birazamutse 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 aha hantu hari imana ubu ngubu nageze muri mu 4500 mbabarira iki kiganiro n'ukuri kize kuzana impinduka kuri channel yawe kandi Imana tubisabye tuyibyizeye mu izina rya Yesu amen kuko nashaka ko uzamuka ku buryo nawe uvuga ati byibuze sinkikeneye ibiki mvuga uvuga ati byibuze nange mu kwezi mfite kuba nakwinjiza amafaranga nkaba nashobora kwishyura inzu byibuze niba nabana batangisha nkaba nabona amakayi ntiriwe njya kubwira abantu cyangwa njya kubeshyera Imana kugira ngo mbe nagera gutya mbashe kubona uburyo yetse ukuri nyako rero reka nkuha akanya ubanze usuze abantu mu buryo bwawe maze ubundi tuvuge ibintu akareho karavugwa njye numwe badukurikiranye nta kindi Imana ibaho umugisha nukuri ari abantu badukurikirana batuzi neza yego batuzi neza ku buryo avuga uti ni juste nkurikije nuko ari kureba noneho ibintu byakomeye ibintu byakomeye urumva bene abo bantu Imana ibaho umugisha abantu bari mu Rwanda n'abantu bari mu Rwanda iriya niko nsigaye numva uvuga eh mu Rwanda ubundi si yose tuziko ari Rwanda bari mu Rwanda ha n'abari mu Rwanda iyo na bose rero Imana ibaho umugisha ari mu Rwanda rwiye turabasuhuje n'abari mu Rwanda rwo rwa kanyarwanda rwa gihanga rwose amahoro y'Imana nabane kuri n'abantu bagiye bamfasha kuva mu matiku nabe Imana ibaho umugisha akaje bundi wari declare nguvuye mu matiku ese inkuru wita matiku nize mbira inkuru wita matiku nize amatiku inkuru nje nita matiku ni nka kuriya tuba dutukana na barayira yego nyine yajyare yavuga imbwa nawe ukavuga ikindi kintu abari amatiku kuri abo mashariri navuga ukaza mu gakomanda ukaza ugahita uvuga nyine ariko ntunavuge wenda umugira inama cyangwa ikindi ahubwo ukaza uvuga nyine ushaka kugaragaza ibibi bye nawe byahashize gukurura intambara urumva biba byabaye amatiku nyine yego ariko buri yavuze ukaza ukavuga uti wamvuze Imana iguha umugisha ariko ntibyari bikwiriye ubu wansanze ukanganiriza ariko ibyo uvuze byari byo urye ntibyaba ari amatiko nago yaba ari amatiko yo ni nayo mpamvu abantu ubona nyine bakunze kuvuga uti ni amatiku nko kuvuga ku muntu nyine ugakururiza ukajya kuzana ibya hehe na hehe ushaka nko kugaragaza ko uwo muntu nawe ari mubi nyine biba byabaye amatiko byakuruye amatiko byabaye ibindi bintu birebire cyane ariko kuza ugatanga ibitekerezo ntago abantu baba babibona ko ari amatiko kuko ntago ari amatiko nyine utanze igitekerezo wowe wariyemeje kubwawe nta umutima namuna kubwira ati ibintu ndimo ntago ari byo ntago ari byo rwose ubundi ngo uzajya utanga ibiganiro by'inama byubaka ariko ibiganiro bisubizanya n'ama nyine hahandi ushobora kubona n'umuntu binamukomerekeje ukareba isomo ashobora gukuramo mu kintu koza akakibura ariko nk'ubu nk'ikiganiro umuntu abagiye gukora aba yabanje no kugitekerezaho yanabajije
yanabajije none hafite ibintu ari kuvuga bifite nyine gihamya yego ushobora kuvuga uti ahantu uyu muntu nimvugira ijambo pe ari bukuremo ikintu kiri nyacyo n'undi muntu uri budukurikirane byabayeho nk'ubu twaravuze ubushize uti aba mama mube maso abantu berekuza babashukisha urukundo kandi batarufite ahubwo hari ibyo bishakira ubwo ashaka kuvuga Patrick kuko bura nimba cyakibazo cyarabaye kuri Teddy buriya ni benshi abantu barashize buriya ari aba mama bahemukiwe by'umwihariko abafiye Mary cyangwa se abandi bo barorohewe abakobwa bakabeshywa hari ukuntu abakobwa n'abahungu barabeshywe rega oya ariko umubare munini pasi buri uba ku gitsina gore kwa ari ukuntu umukobwa agera gutya akikorera amafaranga ye none umuhungu akaza kuyarabukwa yego akagenda ariko atari urukundo rugize ute rumujyanye cyangwa kubaka noneho akavuga uti kankubitiye imibare iyi niyi ugasanga ibyo bintu bimugizeho igikomere cyo kutazuba ku rugo agatangira gutekereza ikintu yakwibyarira umwana akamurera ariko hari ibibazo umwana atazakemura rwose buri ya buri muntu wese akeneye kubaka ugira umugisha n'Imana yakagombye kubaka ku rugo rwose rero uri kumva nimba Teddy buri byaramubayeho uretse kuba makuru Teddy mfite ashobora kogoga rutema ikirere vuba oya Teddy we ntimubarire hafa ntimubarire mu gihugu ngo Imana ihore ihoze ahubwo ikibazo ni kimwe nk'ubu ngubu by'abagabo abantu bakundanyeho ntiwabimenya bishobora kuba byaragenze kure ku ubwatsi bwaboneka Patrick akazi kavuga ati reka Patrick ntiyanabizamo kuko ejo undi nabajije umunyamategeko ndamubaza ndi nkurikije ku nkuru ya Teddy yego ndamubaza arambwira uti nk'uwo Teddy nta nubwo atandukana n'umugabo ahari kuko ntiba barabanye n'umunsi n'umwe mu nzu yego hari itegeko rivuga nyine kuko abantu batabanye ngo bakore ubukwe babane mu nzu biroroshye rwose ase babaza Teddy amakurura mbaze Teddy amakuru twumve biroroshye kumva ikirere ari guhumekeramo biroroshye guhita agenda nta kibazo afite yitwa Mukantwari biroroshye rwose bagahanagura mu gitabo ndangamimerere twumve na bariko twinjira bya camarade divorce ni divorce koko na Teddy nawe ni divorce oya camarade se ko watigeza asezerana mu murenge kamwe makuru wari uyafite ah kandi koko camarade ntabwo yasezeranye mu basezeranye gutyo bisanzwe gusa ntabwo basezeranye mu murenge oya siko nabonye amafoto y'ubukwe bwe ni ubukwe nyine bwarabaye ubukwe ariko ntago mu murenge bagiye n'itoro ry'abashyingiye batagiye mu murenge niri erega amatora ari gukora bene ayo makosa hani utinyirisi rero hani utinyirisi aha ngaho iyo hageze camarade nuva nta divorce asabwa kuko nta murenge yakoze icyasabwa no guhunga cyangwa se oya ntagara uguhunga ahubwo nyine no gufata umwanzuro nuko ndabona Mukantwari ari kwivugiraho baraza kuhita mpamagara nta kibazo Mukantwari se Teresa oya je vous ndera mbwa ati pasteli juste rwose ariko ya narimbivuze yarambwa ati pasteli juste uyu munsi natanze cya 10 kabisa yarambwa ati cya 10 nagitanze uko kingana kose tumuntu yanyoherereje amafaranga 500 cya 10 kwa pasteli cyane pe turaza kubyumva gusa ikintu kiriho birababaje cyane kuberako uyu Teresa uyu Teddy ubukwe mugani wawe ni ngo ntarumva n'icyuya cy'umugabo ngo yabyibuze agenda ntumva n'icyuya cy'umugabo ibintu babibabaje pe noneho tugaruka kuri uyu muvandimwe nawe ugiye kuza nakasamutswe gusa iyi nkuru yo niramuka imana yawe noneho we ubu imana yamuvugiyemo koko akamenya ko iyi nkuru nyiza uyu mu niyo gatanya igiye go nanone pass reka nkubwire ubukwe bugenda bugakuririzwa kuri social media yego ibintu bigakomera urumva yego abari ibintu bikomeye ku rwego rurenze utakwiyumvisha ngo bishobore ubukwe bumaze amezi abiri yego abari igitangaza yego muteraho nta kibazo ndekecuraho nta kibazo ubukwe bumaze amezi abiri buka abantu bakundana ngo amezi abiri oya ikintu gikomeye ntabwo ukizi ubwo bwaranatashye butabavuga ati ibintu nta garanti bamwe banatabavuga ati nanje nge muri cyo ari abakomediye iyi ni komedi ukuntu uyu mukomedi nari imunsi n'ukuntu yibangaga ariko ntabwo nanze ko burya haburwa na biriya bintu
nkurikije ukuntu Shanugaseke uri guseka mu bikomeye reka ministereka twari gutinda mu mayira kubera ko ibintu abantu bakeneye kubimenya gusa mabwire ngo inkuru za divorce zigiye kuvuza ubuhuha oya zo zigiye kuvuza ubuhuha kuko ni z'abastar ya reka twinjire kuri runo ruhande mu buryo nk'ubu ngubu uwitwa Mutsinda Shaka Elize Camarade yego Faxmani Faxman numu Kenyezi we Beni ubundi ibyabo byo umuyobozi hari byo yatubwiye mu kanya turaza kubibumvisha tujye kuza kuganira nawe muraza kubyumva ariko reka manze numve juste juste abantu benshi cyane urabizi ibintu byabaye bibushize babana ni bari Oliver Nande na James Harya ibintu bateguye bibiki Camarade nawe ibi bintu abantu benshi ari kuvuga ati uyu muteguro wanyu wa pranka ntabwo uraza kubahira reka mbwire abantu ko ntago Camarade ari pranka ushingiye kuki ibimenyetso simusiga amakuru mfite yizewe pe banyarwanda arizewe ntago ari bya bindi byo kuvuga ngo murabona ko nsigaye mvuga nitonze uratuje kandi ariko umukanya nibiza kuntombokana muze kwihangana birababisha uyitwa Juste uyu Camarade ubundi ibyo urugo rwe nk'uko ubuyobozi bwa bubivuga rwari rufite amakimbirane ariko babona tabyara ubwicanyi babona tabyara ibindi bintu kubera iyihe mpamvu uyu Camarade akimara kwibaruka wa mwana we muzi mwiza yitwa Kundwa Camarade akunda umwana we mbanje kumushyira oya n'umugore waramukunda ni na proud yiwe gato ya buretse gato akunda umwana we n'umwana we akamukunda rwose hahandi umugore yamusigiraga umwana akajya kurara mu gasozi agira ikibazo akajya kurara mu gasozi umwana ntagira ikibazo ngo muri rogi cyangwa buretse nze mpabantu kuri ntaga abantu babaherutse rega n'ukuvuga ngo neza ko mutambwira ko ibintu arimwe ibintu by'amatiko ko arukuntu umucinzi ibintu by'amatiko ngiye kandi bakurenganya mundenganya Camarade ubundi urugo rwo rwa rufite amahoro asendereye umugore yamubwira ko amukunda bose bakundana mu bushobozi babonye basohoka baganira buri kimwe cyose kigenda neza Camarade ni wa mugabo utakunda urugo rwo rwicwa n'inzara oya ni wa mugabo utakunda umugore we yambara nabi cyangwa barya matumbi ko arya matumbi ko cyase barya nabi rero Camarade uyu ngwe ikibazo yaje kugira mbere yuko afungwaho gato nk'ukwezi haje kuboneka ikibazo mu rugo rwe mbere yuko afungwaho nk'ukwezi mbere cyangwa mbere urumva yego ariko ni cyaba kiri garave n'ababyeyi ntibakizamo byari bya bindi bisanzwe zibanye zidakomanya amahe yego noneho uyu Camarade birangiye Camarade aza gufungwa Azize kuguri gucuruza ibyibara no kubigura yego nkuko byavuzwe ni cyaha cyamuhamye yekereza ko ubanza no mu rubanza ibyabereye mu rubanza ntago ari byo nje kubabwira hanga byaravuzwe ariko uyu Camarade aza gufungurwa mu gufungurwa rero niho yaje gusanga umugore we yitabwaho yasanze kuva yaragiye umugore ntarungu yagize ntarungu yigeze agira nta kibazo yagize habe namba arasuhuza uti muraho nawe baramusuye uti muraho ti muriho Camarade bamwakira nk'umugabo ariko hirya ho gato hari undi muntu wari warasigaye hehe ku rugo ariko ngo sumwe buretse gato umwe nuko amaroji yabaga atandukanye uyu Camarade Mutsinda Shaka Elize Faxman OG yavuye muri kiriya gifungo yafite agakiza atigeze agira no mu muryango wabo nta n'umwe urakagira ibintu byose akabikora kuko ku cyumweru aterana amateraniro atatu ku cyumweru ashaka kujya kwa Gitwaza hoya akajya kwa Minyoni nuva bakunda kuba bafite ibitaramo nimugoroba akabagira amateraniro abiri yose arayaterana uyu Camarade batangira kumukina imitwe runaka kabitera yaje kubaryari rero nkuko mubizi uyu mukobwa ni umushikazi mukuba ari umushikazi rero haje kuba umukwe muri famiye gutya kanivugire muri famiye cyangwa se bw'incuti umugore aravuga uti
nkeneye ko dutaha buriya bukwe. Rero mu gutaha ubukwe byasabaga ko haba hari imodoka, urumva n'iyindi myiteguro. Kamarade yacaza umugore aramubwira uti ayo na makuru nikuriye mu banyerondo bahuru uyu munsi bajombanaga ingume. Noneho kamarade aramubwira uti dore ntago duhagaze neza, abantu mwese mudukurikiranye murabizi ko hari igihe kigera rwose urugo ntiruhagarare neza, niyo mwaba mutunze pe mufite ama etage hirya no hino, ari igihe kigera krize kaza mu rugo, ari abantu ni haburu runtu ewa nkiyo mfite muri iyi minsi ufite krize baba data we kanguye bitanu sinzi uwa yinteje iyi krize kanguye bitanu zabinsubiza ariko nta kibazo nimero ya Juste nawe mugurira azakwishyure niba ubona koko urumva kamarade uyu agira aravuga uti ukurikije krize dufite reka dutwerere ubu bukwe kuko yabonaga azadepansamo nk'ibihumbi wenda nk'ijana na mirongo itanu cyangwa magana abiri urumva gukodesha imodoka kuko kamarade nta modoka afite kugenda n'umwana n'umugore urumva ni urugendo rusaba dusaba ibintu byinshi abantu mujya mukora ingendo murabizi avuga uti ahubwo twaba twerera nka senkani muri ubukene dufite noneho twe tukazabasura umugore uti reka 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 ntukansuze uguzi wacu urumva umugore yatashye ubukwe kamarade nta ruhushya yamuhaye aragenda agenda agiye agiye kamara se hoya bwa bundi ubwo bukwe nyine bwari cyangugu aragenda ataha ubukwe aguma icyangugu agumayo hafi iminsi mirongo itatu ukwezi kose yego umugore ndakiza ubwo yari yarahukanye cyo koza amakuru namenye nuko kamarade yajyaga afata imodoka we n'abajyama be bakagenda agasuhuza umwana akagaruka n'uwo umugore ategereza ko bazamucyura arabibura nkurikije comment ariko mfite andi bubasomere iyo comment tutarayigeraho iyi comment tutarayigeraho ndaje nze ariko hari ikintu umuntu yumva kuko akenshi mu rugo mu rukundo rw'umuntu n'undi kugira ngo mugiraho mubana mwemeza kubana akaramata hagomba hari ikintu kiba kirimo kuko kamarade nk'umwana wihirinze hano Kigali agatangirira kuri zero abantu bajye bazasure Instagram ye bazareba udufoto twe twakera ariko n'abana ya type apima ibiro nka bitanu kugezaho kamarade anganye gutya kugira ngo amenye n'uyu mugore ubundi byaturutse hehe byagenze gute yena numve ko amakuru ufite hari aho ahurira nayo mfite ku bijyanye nayo mba nakuruye nanjye kakamarade nk'umuntu tugenda tuganira tumenye ibintu byari byo kanze rero gato kagira inkuru ndaje aho mpazi uyu mugore yategereje ko bazamucyura arabibura arangije afata iya mbere aratega ari icyura ajya kuri Volcano arakatisha agaruka i Kigali bwaje ni ya saa cyenda za nijoro asanga kamarade kamarade amuha karibu bucya bashaka n'umukozi kuva icyo gihe rero uyu mugore yaraje amakuru mfite akajya yirya akazi ke kwari ukuryama gusohoka no kureba filime dore ikintu ngo cyabaye rero amakuru nakuru y'ahantu hizewe vuga ngo umugore wa kamarade hari ibintu bindi bizasenya ingo nyinshi cyane n'abantu babyumvireho ikintu cyiswe social media ku bagore ndavuga cyane cyane yenda si YouTube gusa hari ikintu cyiswe Instagram hari ikintu cyiswe TikTok kuko ngo umugore wa kamarade yaje kwadukana akageso ka TikTok ni ingeso akajyajyaho ayo makurega ndayafite yajyaga yo kamarade akagenda akaryama mu buriri wenyine akicura saa kumi n'imwe zikamugereraho umugore akaba aribwo yinjira mu cyumba akaryama yarangiza saa tanu akiborosa yamara kwiborosa akabwira umukozi ngo tegurira umugabo yarangiza indi nimero ikabira muhamagaye uti aha nagahita ashaka ikinyoma ategura atari umuntu twinganye urwaye kamarade nawe uraho mu bisirimba uraho muri za kuri z'abantu za uraho kuri YouTube ati nta kibazo mukunzi utubwo turabonana ntashye ahubwo ikintu cyabayemo gikomeye rero byumvikane ko abantu bakuru ntacyo mvuze za gahunda z'abantu bakuru kamarade yari yaribagiwe njenda ntago twabibyinsaho ariko ikintu uretse gatoya kuko ikibazo cyabayemo kamarade cyaba cyarabayeho hagati umugore agiye kuri TikTok yabonye amakonekisiyo nyine y'abantu urumva kuri za TikTok zino social network habaho abadayimoni bitwa iki baruhumira nyine baba bameze nk'abafata utwana twi nk'uduca dufata inkoko babona agashwi k'inkoko badonda umugore yese azana
technique yo guhindura password ya telefone ye camarade arasanzwe azi ku buryo ngo niyo yajyaga gukaraba telefone yagombaga kuba yashyize hehe iruhande rwe se sheri ko twavanze byose kucyumisha password urumva kucyumisha toreho pass nkubwire kagira inkuru rero banze ngo hamakuru neza atariho iki ibyo bindi uri buze kubimbwira mukanya urumva amacimbiranye atanye muri uko gutangira kwa amacimbirane biza gufata umurongo ukomeye kamarada akajya ku meza ateguriwe n'umukozi amazi umukozi akaba ari uyajyana muri dushe ibintu biragenda biramukomerana ngo ejo umukozi ngo umugabo yasambanye n'umukozi wo mu rugo ye kandi urumva ninde uteye ipasi ni umukozi tubyumvikane mutagira ngo niharabikana zanya ninde uhanaguye urukweto ibintu ndi kuvuga nasubiramo rero telefone rero yaje kurikora kamarada ashaka gufata telefone y'umugore barayimwima ariko nanone reka ahangaha nyahe pass katugaye abagabo binjira mu matelefone tugaye n'abagore bashaka kura mu matelefone y'abagabo tugaye n'abagore bashaka kura mu matelefone y'abagabo ni gute priya na leta ngo hari itegeko ribihanisha ibyo byo telefone umuntu n'umutungo bwite yego urumva byukuri harukuru umuntu ashaka guhati ni free kamarade bamwimye telefone ashaka kuyifata n'imbaraga ashaka kubizana n'imbaraga none umugore arayimwima sinzi ukuntu yagize umugore ashiduka ari yurushye ariko rwaro ngo ni inkuba ni inkuba noneho ubwo umugore nawe ashaka uburyo cyitabaramo muri uko kuvuza induru abayobozi baba baraje muri uko kuza kamarada avuga ibintu areguwe umugore byose aravuga ye ikintu yabwiye nyina w'umukobwa yaravuze ngo ikintu ngiye kubasaba buretse gato mu nkuri none ndayahana buretse gato nyina w'umukobwa abarahageze nyina w'umuhungu niwe wahageze mbere nyina w'umukobwa ahagera nyuma n'ubuyobozi buhari hako mudugudu agiye kuduhuka baricaye aho bashashe inzobe abanyarwanda barambwiye ngo n'umuyobozi w'akagari yaravuze wa muhungu sinzi ibyo wiziritse uyu muntu umeze gutya uwo mugore ngo yagusuzuguri ikiri mama we ikiri nyirabukwe ikiri abayobozi ngo yabarebeye ku rutugu n'abadaso arabasuzugura ubona rero n'igikwere n'igishongore afite ukuntu afite igihagararo ariko kamarade akavuga ati njyewe uyu nguyu ubundi bajya kubona kamarade mbere gatoya tugaruka inyuma kamarade ubundi tuziranye kera cyane kubera ko ibintu by'amatelefone n'iki by'amasecond hand bya kurangura Kampala bagera no umuntu ajya Dubai n'ibiki byose turaziranye kamarade ubundi yari afite umufiance uba muri Amerika urumva yego mu diaspora tugeza ayo tubizana zitaranabaho ngo ibiki n'ibiki oya muri za technique no ku ntagimara je namenye n'abantu za connection ariko kamarade bya bintu byo kutanyurwa no mushere we yarategereje akajya avuga ati se namera nka mukamusoni cyangwa se nkaba nka se musoni ibintu bikazankomerana kamarade abahuye n'umwana w'umukobwa wari wivuye iyo ngiyo mu Kinyaga hagira ni bwana cyambwe kamarade bwo mukumenyana n'iki abagize gutya afashe kwitunda afashe kwitunda urubuto rwitwa shikundwa ruba rurameze rurashibutse kamarade bigezemo hagati nk'umumeza ngahe bivugwa ko yasabwe ntabwo ari ugusaba yategetswe kubikora kuko kamanda ko yamukundaga yari no kubyanga cyangwa se akanigenda akavuga ati ngiye nzamufasha it's okay cyangwa ibyo ntabwo byari igitutu kamanda ariko mu kinyabupfura aravuga ati nubwo nane afite umuntu dukundana aranamwandikira ati sheri nakoze ikosa ngira gutya none bengome ko ngiye gukushaka ibyo ngibyo ntibigutere ikibazo kamarade rwose habaye gusaba no gukwa n'inshuti ze nyinshi zari zihari we yarafite timu nini cyane aracuza hari amafotelefone kw'iposta n'abahanzi n'abastari benshi cyane yagurishaga arafite timu nini cyane kamarade muzima ikintu cyabayeho yakoze ubukwe nyine ariko busa nkaho atari bwa bukwe bwateguwe rega ntago bwa bwateguwe kuko nta murenge yagiyemo birangira kamarade bibyenze gute akoze ubukwe n'undi mu makundwa amubera umwana mwiza urumva ko nabo bari babizi ko ibi bizaba kuko buriya umugore udafite icyizere ntimwasezerana icyo wubatse utitaye ku gihe igihe kigisenya ntacyo
kitayeho bisaba rero ko ibintu byose ugiye gutegura ntubikore ku maranga mutima ngo kuko uyu mukobwa namuteye inda cyangwa se ngo kubera ko uyu musore mbona n'ibiki byose ngo reka nemere tubane ngo nubwo ngo bino bintu byirengagize ngo reka tubane ibyo byose ubukuru utiteye kugiye nayo kiza kikabisenya that's why tukunda kubona ama divorce n'ibiki byose bikunda kuza ni amakosa bari ko tujye tugira gute tujye twigira ku makosa y'abandi kugira ngo ibintu bigende neza wamfura ngo reka nkukoreke ukomeze urumva urumva ibyo bintu byose uko ingo ziba zaratangiye zubakika aho ngaho nicyo kibazo kigize ute kiba gihari nimba umuntu umukoze uko abantu bakaza muri dote mukajya mu nzu y'Imana mbere y'Imana mubizi neza ko nta gikumwe mwatekwa ku murenge namwe muri kumva ku rwo rukundo hari ipine ritariho ya hariye buye mutigize mushiraho haryo rwose rero kamaradu uyu abayobozi baraho byaje kurangira babunze ariko telefone bayiha kamaradi ati isanzure rebe icyo kiri arayigumana kamaradi arayibika akavuga ati telefone ni insenye password iramunanira nta kintu yarebyemo yaraba ati telefone iri kunsenyera igituma hari inshingano umugore agumaho ariko nanone hakaza kuba umuntu herutse kubyara yariganye n'uwo mukobwa gutya kereke pare ku kagugu niho baba bo bana kagugu yingiye yakinyinya hano murenge wa kinyinya murenge wa kinyinya niho yagiye cyangwa iri muri gisoza oya iri muri kinyinya kagugu hari gice cya kagugu hari n'igice kiri muri gisoza hari kiri muri gisoza kiri muri kinyinya cyafawe nicyo kiri muri gisoza yego noneho barangije umugore kamarada arija jarafite inshuti nyinshi ahamagara ba umujyama w'inshuti ufite imodoka amaje kumuhamagara araza abwira umugore utitegure kuko ari ko hari harimo kwe hari harimo nyine ngo nagiye yansabye ko muba hafi hari harimo akantu ko kuvuga ngo aro hari umumama ndibuze kugemurira ndira so nk'iminota 30 mpitenza tusigara ureba umwana oya ntago yabwiraga kamarade uwo yaragiye sinago uri kubyumva okay nakatwe tuzimize kugira ngo ni ukuvuga ngo byumve hari umugore yahamagaye tari kamarade gahunda ukuntu none y'ikinyoma nagipangaritse nuko ari umuntu twiganye wabyaye ngiye kuza murebe nk'iminota 30 duhite duhurira hana ariko kamarada fungurwa umuntu aza kuri mwibira agira ngo nuko muteranya aravuga uti kamarada se umugore wasiga akora muri roji namubonye hano kuri roji yabasiga ari hakora cyangwa kamarada aravuga uti hoya byo sinshaka kubyumva utandoga hashize igihe undi muntu aramuhamagara uti kamarada kumbonye umugore we kuri roji hano kege para hanga gutya hirya ha bimeze bite ntiye ndebera neza shishoza ure ko ari wundi rurinde wewe nge ndu umufana wawe ariko umugore wa mwicaranye kuri 3D oya kuri ntuza kwakita magic oya kuri ntuza kwakita magic no bicaye kwibicara aho ngaho ubwo nahuzi weho kanze mpite mpakubwira hano kanze igiye mukwa icaniye iyi ekat wayonye kakati kanze nyikwe ingi ibanza se yongiriho gatatu gatatu ingi nyine eh yego uruva aramubwira uti mwicaranyeho ndabibona mpita mumenya kuko nge nsanzwe nkufana ubu hari abantu badufana yo hari abantu badufana sharana none arageho arangije aravuga uti ye bikurikirane nimba umfana ufite na nimero yanjye kuri WhatsApp ugira akantu nyereka urumva umupfaso ni wacu baba bamuriye aka video baba kubise kamarade kugira ngo bititwe iki amazima ibyo bivuyeho ibyo byabaye mbere nyine iyo telefone yego noko none aho mukugemura naho byabaye mbere yuko kamarada afata ya telefone yego urumva none kamarada abwira umugore utitegure vuba turaje tugutware na runaka were kugemura wenyine kamarada ngiye kubyara mukukaga uwo mutipe ni inshuti yanjye umugabo wo umugore ni inshuti na kamarada urumva n'umugore yiganye na kamarada
na kamara n'umugore wo mugabo yiganye n'umugore wa kamara n'umugore wa kamarade yego noneho umugore arizembagiza arizembagiza kuko hari harimo indi diru bataza kumenya aho yakati basanga yabakerereje avuze tababwira n'igikabwa arabasuzugurutse munijyana je ntago ntaho ngiye mwijyana ngo mwijwi riranguruye yasuzugura imbere kamarade n'uwo mugabo mwe ngumva kamarade ngumva wijyane nanjye ndijyana wijyane nanjye ndijyana ngo se kubije magasuzuguro ngo bikoreshe icyo ushaka ubwo rero kamarade barigendera ariko urumva nabo ntibabakigiye kugemura ntago babaye bakigiye kugemura ariko kumenya bagemura mu cyeye cyumba bahise bigendera baratashye izo saga za telefone ziza kuyikubita ngo mu minsi nk'itatu abayobozi baje barabikemura basa nk'ababaganiriza mu kubaganiriza rero kamarade ntago mbabwiye icyo yaragiye gukora mu gihugu cy'abaturanyi ariko nibijyanye n'akazi oya ni ubukwe ubukwe yaragiye mu bukwe bw'umuvandimwe wo mu diaspora okay wari wakoreye ubukwe Kampala ubwo bivuze kananje ubwo mbivuge ni ubukwe yaranabipostinze kamarade rero kuri satelite sinavuganye nako nibyo yapostinze tu ubukwe Kampala abagiye mu kintu cyitwa ubukwe Uganda Kampala ya telefone aravuga kuti ntago nagenda nyijyanye oya dore ikintu byagenze arayifata yihe umugore umva garuka inyuma gato hari amakuru nanye ndumva ndi kukurusha kandi iyo managiye numva neza kamarade urumva byari byarashemo iki umuryango waramaze no gufambirwa Marene umuntu wabanje guhamagara rwambere yitwa Marene Marene navuga ati ibibazo bya Beni narabihaze yego kamarade uzakora icyo ushaka ndakwinginze ntuzongere kumagara ngo ikibazo cya Beni ntacyo ntakoze ajya kuri pare para namubwira ati rero barabagabo nitugira ibintu byinshi uri umugabo icyemezo ufata uzagifate yego ibyo twabonye ko biturenze ah ubwo mama wa kamarade we ubufami ya kamarade ntawe ari kwibeshya ngo atunguke yaba mushiki we haleluya mushiki wa kamarade tuto haleluya yaba mama wa kamarade bose ngo yafataga nyirabukwe akahita ashyira akantu kiswe gukuba yarakubaga na zera akakubaka agashyira mu kudu kubo ari zero ibigize gutye noneho ni zero ibinasiri banzemo hagati kamanda abonye ko bireze ko birenze mu muryango uravuga tereka twiheze tugaruka inyuma ikintu kibabaje cyabaye kamarade ubwo urumva yari yaramaze kwiyakira aravuga toke turabana gutya nta kibazo kugira ngo umwana wacu akure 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 hagati ambona njewe ariko ubwo urumva umugore arajya kumara byumweru bibiri nta telefone afite atakibona ayo marinye atakibona izo dire zo kuri TikTok urumva buri hari abantu benshi aranakorera uburaya kuri social media adashobora kubona yenda yagiye gutega kuyo muzamigina adashobora kubona yagiye gutega za karabaye udashobora kubona yagiye gutega za hehe Jose yavuze ngo video call ziri kuvuza ubuhuha mu bantu nibumwe Jose uriya waba uko bagerade birangije kamarade umugore asanga nta yindi technique yo kugira ngo ubundi iyo ushaka gufata inkoko uterera amamera paka paka ushaka kuyifatira washaka gufata rya tungo ririnda urugo utega kaboga cyane rero nawe nta kindi kintu yari gufatisha umugabo we usije kumugusha neza ngo no kumugarura muri bya bihe bya mbere bakibana hahandi umukozi yateguraga ka breakfast kama mama kundwa kaza ati ijambo ngo yabanje kumubwira ati umva nkubwire ngiye wa mugabo wese ndi romantic tije ndi nka papa yambwiye ati ibintu by'ibi romantic aho ngaho ibyo uzaje kubihagira hirya uzagende kubihagira hirya nje ntabyo nzi ntabyo nzi ati ngiye meze nka papa ngo mbone uko ati papa nawe si romantic ati ngo ibyo ukora byose rero ubimenye yuko icyo kintu ugomba kuyakira for the next kintu cyabaye noneho cyabombe kamarade cyamutunguye ngo nko mu minsi nk'ibiri ibanziriza yuko ajya mu ryondo wa Kampala mu mudamu yararuze itatu umugore ngo ahindutse ndi mushya ngo kamarade arangije ngo hamagara mama we ati kundwa uziko yahindutse nani ngo kundwa n'umukobwa we ati Beni uziko yahindutse umubyeyi burya ntabwo ngo areja mu mubyeyi we yamubwiye amuhamagaye n'umubwiye ati ati ndumva wapi abikira na nyirabukwe nyine yo za kinyaga yo icyangugu bari kubaba nyine kigali yego baba hari aho ngaho hafa muri za karitsiye ubundi zituwe
n'abantu n'abavantara benshi cyane niho babaho hafa aho ngaho yego turabasuhuje nabo bari gutureba arangije umugore avuga ati technique gufata camarade ndamuzi ubu nureba nkawe nk'umudamu wawe ubaza hantu yakora abazi naho yakora ugasara ukishima ibyishimo bikakurenga abafashe camarade mugusha neza bitabaho no gushaka kuna muvugisha kuri ya gatushe sheri gutya tugutegurire se umva ngo bavugana neza kamarade ngo atagaruka muri bya bihe by'umuntu wari ukere ufite romantique ibazana romantique ivuye mu rugo iwe naho baba bamutereye akarabo mu mutima mukobwa yari yabibaze ako paze tunihanganisha abagabo babayeho muri ubu buryo abo bagiye kuvuga bo ari bamwe ndi nyine ya nkuru ikurikira izingizi yarambwiye ati nje ubundi ibintu mu bintu bishobora kuba bituma abagabo benshi batinya gushaka no kumva inkuru z'abashakanye ni ukuri kubeshya ni kubi ushobora kumva ikintu kata wiyongeza undi mwaka cyane kandi wabonaga igihe cyarica ariko rimwe nanone bavuga ati ntabwo wakwanga gusinzira ngo utarota nabi byase ukabikora kamarade agushwa neza ahanagurirwa inkweto atererwa ipasi asasirwa neza asegurwa neza ahabwa time ahabwa sheri nge narahindutse kamarade agisafara aravuga ati mana ari mu mashimwe ngo ku buryo kuva muri Trinity yahagurutse inyarugenge nyabugogo yerekeza bagiye bavugana gatuna yambuka za kabare ikomeza iyo yinjira za wakisoni iyo ngiyo za kampara na mirembe kamarade ngo ari kuri telefone yego sheri mu rugo se bimeze bite kamarade agira n'amahirwe hari umudiaspora wa mubresinze kwa muhamadorari menshi avuga ati sheri oke reka nkusigire rino jana stock irari nta kibazo ushobora kugira umushyitsi ushobora kugira iki witegure aya mafaranga yohereje niyo niyamenya ko atanza hiyasi za mwimura hoya bimwe na kagahere gisimana eh ku ntebe barazisize ne barazisize gafite plaque nayo nayibabwira kuko ngiye amakuru mba nayagezeho ubwo ya ko yarari mu kazi ke ibyo nubwo ari umufatanya cyari kubyo ntabwo twabimuziza arangije kamarade anagaruka ubwo yagiye kuza anyura Kampala za muri Owino Market abazi Kampala ni isoko riri wide rwose hafi ya za Nambole Stadium ni isoko ewan Old Kampala Old Market Owino Market ni isoko rinini Owino ho abacuruza imyenda ewan ha isoko ribe imyenda kandi ku mafaranga make cyane nda apari n'ibiciro by'i Kigali haba hari ibiciro biri hasi cyane arije nashaka utuntu twiza azanira umudamu ashaka utuntu nyine twiza two kuzanira kundwa n'umukobwa we nyina ravuga ati byo byose arashaka gukora surprise muri dufaranga nsigaranye reka nire kwigurira nanjye kanjye ariko nibuke ko hari umuntu uri kunyereka urukundo wahindutse kandi ngoma kumwereka ko niteguye kumwakira n'imbabazi kuko imbabazi zo ngo zari zarasabwe ishuro n'ibihumbi ariko zaranze guhinduka kamarade azika afrika mpara bavugana sheri naje mugeze hese kumbundi ibere akimara kumbwira ngo bambutse hehe gatuna binjiye hehe muri gicumbi igicumbi ubwo hari ya za rukoma iyo ngiyo telefone wahamagara ayiheruka ubwo ngura nimero do compose ta collecte asidevu di nimero ene eseye gutyo ngo nimero muhamagaye ntibaho kandi ari umugore ari guhamagara kode zaraje kamarade aravuga toke bibaho wasanga yenda n'ama network shirisi ubu ubwo bundi abandi baravuga ati tunyura ntuye kwinegura ngo tunyure hano tujye kureba ukuntu nyine urugendo rwagenze aravuga ati oya hari utuntu ufite kamaze tugeze mu rugo arabanza arirukanka n'igikapu tiriri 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 ni kagugungo ba yabwiye motari yateze abamotari ati mbabarira ndaguhereza amafaranga ushaka ariko tunyaruke nshaka kuruhuka amaze iminsi muri safari avuga ati nubwo mvuye safari niki urukundo ngomba kugira gute kurugeza mu rwakiri kare kamarade ageze ku rugi arakomanga ibisanzwe yenda aramenyeye ko aza agasanga umwana ari gukina cyangwa se akabona umukozi n'ibiki byose akabona nyine urugo rurimo abantu arebye ariko avuga turi urugo iki ndabona ari igihuku igihuku z'icyo ari cyo ni ikizu kitabamo abantu eh
tikibanza ari igihuko arebye ngoye asanga haramari datariho arebye mu nzu ashaka abatuburinzara habura ahamagara abantu arababura agira ati arababura abahamagaye abaturanye nibyo baravuga ati ati yagiye aravuga ngo go kanda bamutwaye bari bafite Suzuki reka bamujyane bari bafite icyo bandusha umukobwa w'umukinyaga ariko witonde ntago tuvuza ahantu uyu mugore ubwo kamarade yagiye ajyanye imfunguzo umugore akagaruka akarubura kubw'umujinya yarangiza agahita ajya gutira itindo n'inyundo agasatura rwa rujya akarukuramo serire umugore wararwicira ajya mu nzu arakaraba yambara umwambaro yashakaga abaragiye kamarade atashye asanga urugi rurarangaye nako uko byagenze gute garuka inyuma gato uti aho ngaho ntago wahageze cyarangire gabanza banza ntakiba mu Rwanda urumva kuko umugore muri uko gupfa ibyo by'amatelefone n'ibiki nubundi umugore byaje kurangiye muri ya gahunda yari yabujijwe kujya kwa muganga aje amare kuza amare kugenda kamarade nawe atwara urufunguzo mukuru twara kugira ngo umugore urumva umugore yaragiye agenda atavuze kamarade aje nawe akinga icyumba atwara urufunguzo ni naho imijinya yose yavuye kugira ngo acapkurushye noneho kamarade agenda ajyanye urufunguzo kuko abantu bose barabizi icyumba umuntu icyumba cy'umuryango ntavogerwa arangije mukuru ujyana umugore aje afitenda araza yica itindo afata itindo afata inyundo amenagura urugi atao kugira ngo nice urabona izi nzugi za triple X urumva afite umugabo ariko afite na boyfriend atao kugira ngo nice gahunda ya boyfriend reka urugi ndumene tuzagura urundi rwarandirode ni hatari kamarade aje asanga umuntu yishiki urugi yarumenaguye byukuri ntago byari byiza ko ajyana urufunguzo ntago kamarade kujyana urufunguzo nawe byavuye nyine kuri kwa kudahuza ubwire nta yandi mahitamo yarafite iyo kudahuza byaje mu rugo hari ibintu byinshi byangirika kandi noneho ese passe kuki utari kwanga ko kuki utari gukunda ko nisomera comment yanjye ubwo se iyo comment igamije iki okay soma iyi comment yanjye iyo comment se kanyisome ni biravugwa ntabwo ari ukuri nyine ni biravugwa ariko nanone ni ko mu rusyo wasanga ari umugore wa kamarade wayanditse niba arimbi kuko nimba arimbi oyareka tuyirebe kuko ibintu bikomeje gukara ibintu bikomeje gukara kuko nabonye hano umuntu wayinyoherereje okay mbwira urumva iyo ni commentaire igamije iki ukabyarawe niza ndakwidaharabika iraharabika sha subwo ngomba ko tuyisoma nibiharabika ariko nabwo turabisoma okay vuga twumve kuko iyi ni inkuru ngiye kubazanira kuko natangiye kuyishimashima uyanditse ngo jiste wivera kamarade kuko nawe tuzi uburarabwe nkubu hari ahantu nzi Masaka aza kurara yego kuki mama cyashenye kigikire rero oya iyo mvugo ntago nyemera jiste bigaragara jiste ntago mvugo nyemera iki mama vuga oya uretse gato n'uko ndi gusoma ibyo banditse oya basi nunavuga nunasoma ibyanditse bivuge mu mvugo iboneye untabwo ari iki mama kansome jiste wivera kamarade vuga umumama w'umukire kuko nawe tuzi kuba yarapfakaye ntabwo bimugira iki mama kuba kize ni mugira iki mama nk'ubu hari ahantu nzi Masaka aza kurara kumumama cyashe oya vuga kumumama washenye w'umukire yego rero biragaragara ko wabogamye cyane bishatse kuvuga ikireka nkubwire pasa aka kantu aya ni amakuru twe dukura hariya
ariko akaba hari aba mama batajya bakunda kuvuga inkuru zabo ye ibyo nabyo byibuke n'ukuri ku buryo n'abayobozi baza akaryumaho kuko ibikomere yatewe nta muntu wabimukiza uhari muri abo bose agahitamo kubika ibintu bye kuko nta gahunda afite yo kuvuga uti umugabo namufatanye bimufatira ha bigenda gutya bigenda gutya nimbi comment iramutse ibaye ariyo kuko amakuru mwe mukande subscribe guse kanda sabu ukande sabu kuko ngiye kuza ndi hani masaka kuko ari ukuntu natangiye kwarunguruka gutya kuri avenue ya kane aho ne kujya nijya kuri mushuti wawe eh oya wari kuri avenue ya karindwi eh wari kuri ndi ya kane okay nuva kuri avenue ya kane ukase mu kuboko kwa mama we ubimenye yuko nje natangiye kwakira makuru yawe ubwo rero ndaje vuba hangaha nimba ari byo byose tubimenye kuko uyu mumama birashoboka reka mbwire pasi buri ara ba mama biyahura kuko urabona nk'ubu ngubu biragoranye ko nagirana ikibazo na madamu antsinde kuri social media yabashaka kwikuru kuvuga ngo byaba bigoranye ariko aho gutsinda byaba byoroshye bitewe nuko abantu bakubona hoye byaba bigoranye kuko umuntu yaba umuntu yuba kuri social media wese abazikata nka zirindwa ashobora gukoresha mama Charlene se ko papa Charlene yamukubise kawo kandi none se papa Charlene ari he mama Charlene ari mama Charlene we aremeye kuri showbiz aremeye mama papa Charlene se ari mu bisheke ntanu wa muhamikoro oya mikora nta ayimwe myabwo we yarayaye wewe nta yashaka nta yashaka ariko ntiyabishobora ibyo mu mashare nakora ntabwo rihangana yarishobora reka reka ntago bafasha yene ariko uragemerera tunyaruke tugikagugubo mpamagare uyu muyobozi muhamagare yatwifuza ko mwadufasha kumenya se iki kibazo ubundi cyaba giteye gute mu byukuri cyaba cyarabaye intandaro yo kugira ngo yenda uyu munyamakuru kamarade ebe byarageze aho turi kwibona uyu munsi ange ukuntu mbizi yego bona nagiye kubona mbona baje mu rugo nka saa kumi z'ukerera yego ari kumwe n'umuturanyi kamarade niwe mvuga yego arambwira nyine barankomangira ndabyuka arambwira ati ngewe ikibazo ufite umutekano muke mu rugo umugore ubu yafunze ndi hanze ese byagenze bite inambwira ukuntu byageze nyine ambwira ukuntu umugore amaze iminsi itatu atari mu rugo noneho ndamubwira nti se uri wenyine reka noneho uhamagare n'umudamu urya iyo umuntu avuga ari umwe ushobora kumva ukuri kwe yego noneho arambwira ati ngewe ibyiza ni uko wenda wahagera nawe ukamuvugisha ukumva kuko yafunze gusa nimero ye arayiba ndamuhamagara ndamubwira nise uko wafunze uko bafungiranye umugabo hanze urumva ari byo arambwira ati ngewe ntabwo nafungura umugabo ari kunkubita arankubise ngira amahirwe asa nk'unsunika ngo muri korodoro ndafunga niyo mpamvu nafunze nanjye kugira ngo nshake umutekano wanjye ataza kugaruka akongera akankubita ngise ko duhari ko mpari ko yahageze wavundiye ko nta mugore mu muco nyarwanda ko nta mugore ugomba kuraza umugabo hanze wavundiye noneho nahagera ko atari bwongere kugukubita ugafungura umugabo akamujya mu nzu wenda ku rwego rw'uko nta mutekano ufite ukareba ahantu uburaye ejo ibibazo tukazabijya nubwo waza ukarari wanyu yego ambwira ati cyakora nimuze ndafungura pe ubwo twahise tujyayo nyine najyanye nabo turagenda noneho ubwo naranahageze nsanga mama we nawe arahageze mama wa kamarade amangira umudamu arafungura kwicara muri saro tujyamo ubwo nyine umugabo arega umugore ko umugore atubahiriza inshingano z'urugo akanagenda atavuze yagiye ndetse bikaba ngombwa ko arara n'iyo ngiyo atamubwiye aho yagiye babinyuramo mu ncamake z'ukuntu byagenze nyine bavuga ukuntu bagemuriye umuntu noneho ariko bagahuza ko bemeranyaga ko uwo muntu bagomba kumugemurira ariko nta burenganzira bwo kurara kwa muganga umugabo yatanze ari nabwo umugore twamubwiye ngo wakosheje
kuko niba umugabo yakwemereye kugemurira umuntu ntabwo yaguhaye kuvubwira ngo ujye kumurwaza none ikosa rinini byari ririmo w'umugore yaragendaga ntakomvire ku mugabo ngo amuhe amakuru k'umurwayi wenda amubwiye kamushaka ahubwo we agashiduka yarayeyo umugabo ataze ngo ari murareyo bikaba ngombwa ko n'umugabo arara mu ntebe amutegereje ndetse n'umwana noneho umudamu kabiri aragenda arahaza avuye kwa muganga mugabo aza adahari asanga umugabo yafunze icyumba noneho ntiyahamagara umugabo wenda ngo amubwire ati se urufunguzo ruhe ko ngeze mu rugo nanje kuruhuka oya yagize gutya yicurugi arinjira akora ibyo agomba gukora arangije ejo arongera asubira kwa muganga atabwiye umugabo we avuga ko abari kwa muganga ariko yarari umugabo akamubwira atari ko subu kumubwira ngo uri kwa muganga utambwiye ngo umubwire ngo ndaje ngo nkurangire basi nawe urufunguzo ruri kone nako ari njye wari warubitse ko nari nzaho ruri kututampamagaye ukarinda aho wajya kwica inzu y'abandi kandi uzi neza ko kwagiriza umuntu asigaye ikoze umugore ngo ntago nabyishe cyane ngo nabisubiza tumwereka ko ari ikosa yakoze ubwo nyine umugabo aramubwira ati ngiye rwose bitewe n'ukuntu ndi kubona imyitwarire yawe kirimo isi kabiri isi gatatu byihangane ndabona ibintu byanjye nawe rwose ntari kubona ukuntu bimeze noneho kubera umujinya umugabo yari afite we yaramubwiraga ati rwose ngewe bitewe n'ukuntu mbibona usuzugura udashobora kugenda wavuze ngo umbwire ngo ngiye aha ndaraye bimeze gutya na gutya ndetse anamubwira ko atanita no ku mwana umugabo byamurenze noneho turabunga nk'ababyeyi nyine ntabwo hano mu rwego rw'uko ntari umuyobozi reka tujye mu rugo nk'uko nanjye ndi umumama yego mfashanya na mama we mama w'umukobwa na mama w'umuhungu bose bari bamaze kuhagera nko mu masaa 11 ubwo tujyamo umugore aravuga ati umugabo nambabarire ati kosa narangije kumva aho riri nambabarire yego umugabo aramubwira ati ikintu kibi cyawe ntabwo ujye usaba imbabazi ngo unyereke ko uhindutse ubu nabwirwa n'iki ko imbabazi uri gusaba ariko ikigaragara cyo wabonaga ko umugore bari kumutovoka gusaba imbabazi ukaba nawe ntibimufasheho niko nabibonaga ngewe niyo mbivuze ivuga nk'uko mbyumva niko nabibonaga ariko umugabo we akamwereka noneho njye nkanamubaza gise mama w'umwe kubona umugabo ari kugushinza amakosa akaba nta jambo na rimwe wowe uri kumubwira ni ukuvuga kubana n'intungane ntakosa umugabo wawe wamushinga ikintu yatubwiye yaratubwiye ngo nawe aragenda akagenda atamubwiye ngo nawe akarara ariko ahita ashyiraho ijambo aravuga ngo gusa ntabwo ndi kumwishyura ariko nawe ajya agenda akagenda atambwiye akarara oya yaravuze ngo aragenda akagenda atamubwiye ibyo ngibyo njye numvise noneho ubwo birangira nyine wumva nta kintu ari bw'umugabo nk'icyo ari kumwibyo ari kumurega ubwo ndababwira nti rero mwe ababyeyi mwe bwari bukeye mu rukerera muri ababyeyi mama w'umukobwa na mama w'umuhungu namwe mugiye kwinjira mu rugo rw'abana mugerageze mwumve ubwo umugore amaze kubona ko afite ikosa yakoshereje umugabo kugenda rimwe kabiri gatatu akarara iyo ngiyo batabyumvikanye mugerageze mwunge abana murebe ko byakunda ubwo ngiye wumva sigaho nari ndi kumwe n'irondo turasohoka sego turagenda ubwo bukeye mu masaha 9 mpamagara kamarade ndamubaza bise byagenze bise arambwira ati umugore namubabariye ubu turi mu rugo nta kundi nari kubigenza rwose ubundi umugabo nutanga imbabazi ubwo birangiriraho numva ko mu rugo bitunganye hashize nk'iminsi ibiri kamarade arampamagara ati se muyobozi ati noneho mvuye mu rugendo nari nagiyemo none nsanze umugore yanyimuye ibintu byose yabitwaye na kimwe yasizemo cyakoze nagezemo ngewe ubwanjye ngeramo nsanga harimo intebe zo muri salo n'ibitanda bibiri cy'umukozi n'icyabo ariko nta matera icyabo nta matora yari iriho ariko icy'umukozi yari iriho nta kindi kintu kiri muri iyo nzu usibye imyenda ya kamarade ubwo noneho arambwira ati wafashe ukankorera raporo nyine ibigaragaza gusa ntabwo nshaka kurega umugore ariko mwabimenya nkanishinganishije umugore atazi uvuga ngo namwirukanye ndetse noneho n'ubuyobozi bukamfasha kumenya ahantu yajyaniye umwana yego iyo raporo ndayikora nandikaho nyine kuko isi ikora raporo ikagezwa mu mudugudu noneho kuko yarambwiye ko yagiye no kuri polisi bamusabye raporo
ndayikora raporo n'ikora ko mbibona nuko mbivuga byose ndabyandika ndamuhara raporo irarangira ikibazo cya kamarade Muyoze gatoya hari ikibazo kamarade yavuze cyo ko yaba yarahamije umudamu we uburaya byamufatiye mu byo byaba mu kibazo bakuyeje cyo cyaba kirimo cyo kuba yenda umugore yari yaragenda karara aho ngagiye mu bagaba atagiye mu zindi gahunda oya akona oya rwose mana ntabwo yigeze we ntabwo yigeze avuga umugore we ko ari indaya ahubwo yaramubazaga ngo ese nk'umugore ugenda akagenda karara atavuze umuntu avuze kuri indaya ababeshe yego nuko nabyumvise ariko kuko wareba kuko burya abadamu umugore yagiye akarara hanze ntiwavuga ntiyarayiwabo umuhungu ndetse niyo warari wanyu wararari wabivuze rwose kuko ntabwo yigeze amubwira ngo ni indaya rwose ntabyo numvise pe umuyobozi reka tubashimire cyane Imana ibahe umugisha ku mwanya muduhaye murakoze cyane abantu ndimo byumvise nababwira uti ngewe uyu muri akantu ko kabarada urumva ko bamavuye ngo ararara ntabwo umugore yigeze avuga ko yaraye yavuze ko yagiye aha urumva uru rugo ibintu byabaye urumva batsimbanya amabanga umugore arareba aravuga uti aho kugira ngo ngewe umugabo wanje tuzicane tete n'ibintu yambwiye azi ega ntago ibintu byose urumva kamarade no kwigana ibyiza ariko se ko hari amajwi numvise ku rugendo rwa Samu gakire ya kamarade wayumvise kamarade ku bintu by'ubu ku bintu yabibuzanyije makosa mabi cyane makosa mabi nimba bara muri kodi n'umugayo kubabikora kamarade ashobora kuba yaraganirije Samu ariko yamubujije ku muri kodi oya nkuko twaganira ukisanzura ukambwira ibintu atari ko atari byo kujya muri media hagerega ibintu byose buri ya pasi ni nacyo tujya tugayira abamama baza nko kuri social media bakavuga ibintu byose byababayeho uburenganzira bwawe ariko ariwe personal je kwivugira inkuru yawe nta kibazo ariko ikibazo ni uko nyine naganira ibintu nawe biri personal cyangwa se nkuko wenda umva ikintu naringiye kuvuga ejo hari abana mwabyeyi babazumva ibintu rero kamarade nawe no mu buyobozi yaba ariwe n'umugore hari ibintu baziranyeho bo bombi bade ibanga ni rya banga nawe waragendaga nawe waragendaga wagiye he tanga ubusobanuro wowe kutansobanuri waragendaga wose kutansobanuri ariko noneho kaza comment kuri wa mubyeyi umukire umve ko umugore nawe yavuze ati wo kamarade waragendaga ntumbwire kuki nge wumva ko nagenda nkakubwire ariko urumva baza ngo guhatira umugore ko yasaba iki imbabazi kubera ko bonaga ariwe munyamakosa kandi akabona amakosa atayemera kandi atayemera rero ahangaha harata mukore subscribe turaje tubazanira ibindi kuko urumva iyi nkuru yagenda ndavuga murabizi ndavuga kandi inkuru nkayivuga uko imeze uko tugenda dutohoza amakuru nkubwo ntitwari tuzi ko kamarade nawe yajyaga agenda dushaza ngo bose ubwo bashinjanyaga ijoro ko kugenda ku manywa kamarade rega icya mbere cyo kamarade wumve umudamu nta kazi yakoraga kamusabaga iki urumva kamarade ashobora gutinda ari kudiringa ako kazi ka za YouTube yashagaho kamarade ashoboraga gutinda ari kudiringa gahunda zigiye zitandukanye kamarade ashoboraga gutinda ari buriya umugabo basi ko nzi kutajya kurengera abantu ko ushaka kurengera kamarade oya kamarade si ukumurengera nuko nzi ko hari impamvu zari gutuma atinda kugira ibintu umuyobozi avuze noneho uyu munsi wa none wari uri kuri tele urumva njye ibintu navugaga nabiguye n'abanyerondo sinabi nabi babwiye abantu irondo ry'umwuga se iyo ntabwo ari ry'umwuga ritanga amakuru y'akazi oya none se nyine niba rihaga umuntu iryo rondo ry'ikagugu niba rikagugu niba rikinyinya ntabwo ari ry'umwuga rikosorwa batazambona bakanguruka n'abakabuze urumva uyu munsi by'umuyobozi akubwiye ashizemo akantu umuyobozi nk'inararibonye nariko njyewe nabonaga uwo mumama barimo bamuproveka gusaba iki imbabazi we ntazo ashaka gusaba ko umugore we urumva ngo umugore wumve hano kuki umugore atashakaga gusaba imbabazi nuko yarazi icyo yize nyuma ariko nuko yari yizeye ko umugabo we nawe orohamo nuko umugore yarazi ko yazisaba atazisaba n'ubundi gihe afite aho ngari gitoya afite uwo agiye kwisangira oya
ntaga yarafite wayagira agiye kwisangira ubwo uyu mugore wasanga bifite ibibazo byamugeza aha je mugabo se turabizi se rwo umuntu aterwa na depression ibintu byinshi wasanga bari bamuteye indobo oya wa wundi uhuretse wa wundi ntibuka depression yiwe yankurije gukurikiriye Gore bari nkayo nawe yarafite oya urumva ari ibintu aha nisigeze kenisi niwe ugize kubivuga ati mujye musengera abagabo ati hari ukuntu umugabo asanga ibibazo mu rugo atagize mu ruhare ahubwo byagize mu ruhare na boyfriend w'umugore we none kamarade we ikiboneka niki kamarade yahishiriye umugore we urumva yanga kuba yamutamaza bene nk'ibyo iyo urebye ibyo bintu rero usanga byica umugore ahubwo utavuga amakosa ye uko ari none ukavuga uti iyo ubona ugenda umuntu bumvuze ngo urindaya kandi hari ibyo yafashe urumva ubona nta kibazo ufite ubu mbivuze ngo urindaya wabona mbere yes reka tubwire ngo kamarade mana igukomeze imukomeze kandi kuyereka ndabiza urayemerwa nayizera mama kundwa nawe arabizi neza ko yashaka gira imbabazi haruwo yarata cabugufi ariko gatanya z'imisi ziri kubasha urashaka ibintu bizasubiranira kuko ubu ngubu ngiye mukora sabu ngiye kubahigira inkuruzo y'umugore wa kamarade ubu ndagiye uragiye genda soje ubu ndanagiye ngiye kugenda nje kwa mama w'umugore wa kamarade okay abashaka ko baha makuru jiste nimero ye ni kangahe ngo yabama amafaranga makuru nayo nkenenze kuyishaka kuko ndi muri crise ikomeye cyane mu ntabare ni 0 7 8 7 2 1 37 137 yes yitwa Hakizimana niyo zina ryanditseho jiste sinzo ryaturutse nuko nabwo ni ubusobanuro ntabwo zasobanurana jiste ryaturutse utari kuri aid imana iguhe umugisha kandi jiste imana ikurinde kuri Nyako TV mukore subscribe ibindi byose byo turakomeza tujyane imana ibarinde Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe